yitwa Mukangarambe Esperance twabyakiriye neza cyane cyane twabanje gushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika ukuntu yaje abarangaje imbere abana bacu akabambika amapeti twabyishimiye cyane rwose n'icyo wamubwira ngo umwana wanjye Perezida wa Repubulika namubwira ngo ntagasubira inyuma nakomereza aho pe nakomereza aho ngaho kandi tumuri inyuma nakomeza turangaza imbere natwe tumuri inyuma umwana wawe avuga ati ngiye mu ngabo z'u Rwanda ni ibintu bakiri gute nkubyeye eh narabyakiriye neza cyane nguyu arahibereye hari n'undi akurikira ubu ni kapiteni uyu nguyu rero nawe yaje amutere ateri ikirenge mu ntege na se wabo nawe yabaye umusirikare ingabo za kera eh kuba tukiri kumwe ni ibyishimo cyane bigaragara ko nawe yakoreye igihugu kandi akora neza ntabwo yigeze atatira igihango abana be rero nabo bateye ikirenge muke noneho ubwo bari kuzamuka bigaragare ko bari kuzamuka neza rwose cyane cyane kubera Perezida wa Repubulika turanezerewe cyane yes wenda nezerewe cyane ndumva nishimye mana ishimwe kuba umwana wabaye umusirikare wabyakiriye gute nabyakiriye nanezerewe nanezerewe kuko agiye kurwanirira igihugu cyacu ndanezerewe cyane amazina yawe ninde yitwa Nyiracumi Gorete nawe wari umuvuga ngo byagushimishije byashimishije cyane nitwa Nusene twagira mungu umungu wanjye akaba yitwa Gatete David nkaba nishimiye igisirikare agiyemo azagishyiramo n'abarumuna be ndabyishimiye cyane pe oya oya ahubwo azashyiramo n'abarumuna be twabyishimiye rwose cyane imuri none se warabyumvise avuze ngo ngiye mu gisirikare cyane rwose yarabyumvise ajya Butare arahiga universite avayo araza aragiharanira agaruka haniga ko aragiharanira none intsinzi arayibonye turayishimiye cyane rero komera komera abayo abonye ipeti mu ngabo z'u Rwanda cyane rwose twaribonye twamushimiye mu ngabo y'igihugu twayishimiye rwose azashyiramo n'abarumuna be na perezida kandi twamwishimiye kuko yaduhahire abana amagarate cyane nitwa Second Lieutenant Claudine Wimana ansoje amahugurwa ya gisirikare y'umwaka umwe nkaba nanjye ndi mu basoje uyu munsi murakoze mu munsi wakiriye gute Wimana nk'umwije mu ngabo z'u Rwanda ni umunsi ushimishije cyane ku buzima bwanjye ndetse n'umuryango wanjye by'umwihariko ku gihugu cyanjye hanyuma mwitegure gute kuzakora igihugu kuko ari nacyo kintu umukuru w'igihugu yabashimiye ariko basaba kuzakora kinyamwuga mu mwaka gasuzuguro bitewe n'amateka igihugu cyacu cyanyuzemo izi mpanuro n'uburyo mwiteguye murabyumva murakoze cyane ku kibazo cyiza mumbajije nk'uko afande yabitubwiye ni byiza ko twebwe nk'abanyarwanda ubwacu twanga agasuzuguro twanga batugaraguza agati ndetse n'urutoki nk'uko yabitubwiye mu ijambo rye twiteguye kurinda ubusugire bw'igihugu umutekano ndetse n'iterambere by'igihugu cyacu ndetse n'abagituye murakoze ni gute watekereje kwinjira mu ngabo z'u Rwanda Uwimana byari indoto zanjye wari umwuga nkunda cyane kurusha iyindi yose nari nigeze guhitamo ikindi cyanteye guhitamo uyu mwuga byari ugushaka gufatanya n'abandi kurinda ubusugire bw'igihugu cyanjye ikindi byari kuba nafatanya n'abandi banyarwanda aho bageze mu mutekano w'u Rwanda ndetse n'iterambere muri rusange nanjye nkaba umwe muri abo nk'umusirikare w'igihugu cy'u Rwanda murakoze nitwa Second Lieutenant Eric Uwayezu nigaga mu ishami ry'imibanire y'abantu n'ubumenyi bwa gisirikare aribyo bita social media science mu rurimi rw'icyongereza kuba ninjiye mu ngabo
z'u Rwanda. Ni ibintu nishimiye cyane kuko ni by'agaciro kuba uri umunyarwanda ukabarizwa n'umugabo z'u Rwanda mu kurinda ubusugire bw'u Rwanda ndetse n'umutekano w'u Rwanda muri rusange. Ura butumwa ni bwiza kuko umunyarwanda wese ahari cyane cyane ingabo z'u Rwanda nibyo dushingiraho nk'umugabo wacu w'ikirenga ingabo z'u Rwanda kugira ngo twubake u Rwanda rwacu rw'ejo hazaza twese twifuza nk'abanyarwanda. Wari warigeze ugira indoto zo kuba umusirikare? Ni ibintu nakuze nkunda kandi nishimira ko ngezeho uyu mwanya. Niteguye gute kuzuza inshingano? Niteguye kuzuza inshingano neza nk'uko mbisabwa kandi nkurikije amategeko n'uko abigena n'imbaraga zanjye n'umutima wanjye wose.